hanyuma umugabo waje agaca amarenga mwavuga ngo iki mujye mwitonda ibintu by'ingo mu byitondere nuko umuntu yavuze duta twatakundi ngo uyu mugabo ngo yaduhohotereye umwana kuki tutavuga yuko uyu mwana wacu wahohoteye umugabo ra kandi nimbihohoterwa ryarabaye muri garagaze ntago social media ari justice social media baragukwena bakanaguseka gusa nta kindi bagukorera uretse kuza tukakuvuga n'ingumbi kazi kavuga n'umuntu utabyara kaza kavuga n'uwabuze urubyara kaza kagutuka umva n'udafite nagone kubakurwa kaza kagutuka n'uwo nawe ibye byamunaniye agasohoka mu rugo rwe mu bibazo bye akaza kinjira mu byawe umva rora Laura nimba ari Laura iyo famille ntukayimbwire famille itagira ahantu iba famille iteka imyenda amakariso yameshe bimanukira mu biryo I'm sorry mbabara ntago giye mvugana n'izo famille ziteye gutyo zitazi kugira zitagira n'isuku edayeri iyo famille yinkure mu bwongo kuko nta n'umunsi rumwe wakumva ngo nabashyize mu kanwa kanjye baririmbye ihe ndirimbo uretse kwirirwa bambaye ubusa imbere y'abana babo nkuraho ntago naje kuvuga ziranjashwa iyo ni famille se famille imesi imyenda amazi y'imyenda akaba ari kujojobera mu biryo bari burye famille itagira dining sheri niyo uri kuza kumbwira imbere yanjye jewe wakigoryiwe nawe ko wasaze akaba mesha amakariso bimanukira aho ngaho tukomeze ntukongere ku Laura I'm very sorry kabisa ndakwisabye wakanawe ntukaze kunzanira amashitani imbere yanjye ni kwivugira ku bibazo by'ingo nibibazo by'ingo nanjye ntarwo mfite ariko nibo baba binzane kuko ibintu byose giye mbyivangamo murabizi bari yasinanaza ngo bashyire mu kanwa kanjye giyewe mvuga ntago ndi mu muboroke ikindi nta mpanura umwana wanyu yabonye yabuze kujya muri ntuze mbere ntiyarazi kuvugira muri YouTube yarazaga aba bana mbere barazaga bagapresent indirimbo bakagenda ubu basigaye baza bakajya mu busutwa na sebuja nta musino ubundi niryari uyu we madamu wazubaka niryari ese umwegeze mubona kuri mukobwa yamenye ko yubatse muraho murasireyinga muraho ngo muraryisene zundi mwana muraho ngo murazivurugutamo amaze kuzifunga mutangira kumwigarika muteranye namwe muzane uyu mwana w'umuhungu agiye kuvuga abonye umusemuza akavuga ibiri bakamubwira ibiri kumubaho ibyo turi kumukorera muri iyi mihanda ari mwebwe mwara muduteje uwaramutse agiye kwandika ku rukuta rwe cyangwa ntarwo agira ntangamenyere social media uyu mukobwa yakamenye ko yubatse urugo ni rukunanira uve mutahe none se ubundi uragirwa nandi inama ninde uri bukugira inama uretse kuza tukakota gusa hari umuntu ukugira inama n'undi nawe aravuga ngo nibisenyuke nanjye ibyanjye niko bimeze ibyo nibyo turi kubakorera muri iyi mihanda kubera ko mwabizanye mukabyeexpose dukora ikize tuvuga igiti kiri kumanura amababi turi kumva umuntu watangaje ibintu ku rukuta rwe ubu murahonga inkuru ziri kuvugwa nimba ibintu ni bibiri kudadeki nta kintu yakubwira uriya n'incakura uriya mwana w'umuhungu n'incakura mbaza imihanda yakubwira ikize yakubwira iki na shebuja ntarubaka urumva yamugiriye ihe nama urakoze cyane dudu sebuja se we yamugiriye ihe nama we sarasetse uwo navuze ninde abantu mwese mwigize hano za najyu ariko mbabaza mwese mwigize za najyu hano mujye mureka ibintu babisokoza uko byubatse je sishigikira umuntu waza guhohotera umuntu anamutuka nabi ariko muraje mutangiye kwahukisha abantu umuntu araje ikindi ubundi iyo umuntu yanditse ngo ibiba mureke mbereke abanyarwanda tuzi ubwenge ntimuzaje muza ngo mudushyire mu kibo muterure mwigendere
umugore asibye amafoto y'ubukwe ku rukuta rwe, umugore ahinduye izina ry'umugabo, umugore akuyemo impeta. Muribaza ko ubwo ngubwo turi kwibaza iki? Sene zirimo aho hagati nizihe? Urwo rugo ntago rworohewe. Ibyo byo mubimenye. Ntituzi inyito y'ibyitoroshye, ntituzi umubare wabyo, ariko ishyamba ntiriba ari ryeru. Tujye tubwizanya ukuri, mureke kuza guca ibintu ku ruhande. Ariko haka iyo ribu mukangisha abantu, cyangwa izo ribu mukangisha abantu, mwibwira ko ari izacu twese? Kudadeki baraguhakinze bagusibiye amafoto, kuki batayakuyeho? Noneho na murumuna w'amafoto nawe yarasibye y'ubukwe. Murebe ukuntu mwese mwahagurukiye rimwe. Ewe ntimukarenganye n'abavuga, ntimukarenganye n'abavuga rwose. Mujye mureka abantu bicare bavuge, kuko akariho karavuga. Mu minsi ishize sinigeze kubabwira, mujye mureka mbyemba bwiza ukuri. Mu minsi ishize sinigeze kubabwira, nkababwira nti hari umugore wubatse urugo, umwana yabyaye suwe yamubyaranye n'umukozi ukora muri imigrasiyo. Ego ko bari ndongera ndababwira nti wa mugore yaragiye ava mu rugo atwara n'igitanda. Byose byayo makuru mba nyifitiye. Ingo zatandukanye Kigali sinshobora kuziyoberwa pe. Keke nana bakonfirm. Juju meze neza sheri, igiye no kubyara. Yes, igiye no kubyara. Nahoze mbona imeze nk'iri kurirekwe. Mu minsi ishize simwagiye kumva, nimwahise mubibona, umuhanzi akaririmba akagiza aho ngaho akikubita akamubwira nti wavuze n'ibyo urugo rwawe ra. Ariko ubwo ngo jihadi kandi uko byagenda kose ibintu byitwa uburinganire mwabyumvise nabi. Uburinganire mwabwumvise nabi. Sinzi nimba iyi politike y'uburinganire leta izadufashe kayisubiramo kugira ngo abanyarwanda bayumve neza. Uburinganire ntago ari ugusuzugura, ni ukuringanira imbere y'amategeko, sibyo? Ni ukuringanira. Uburinganire ntago ari ugusuzugurana ngo ushoboye iki nanjye nshoboye iki. Uburinganire mwabwumvise nabi. Hari abagore muri iyi mihanda musuzugura abagabo banyu. N'ubundi umugore agomba kubaha umugabo, umugabo akubaha umugore we setu. Uburinganire uburinganire umva, nuko amategeko abagomba kubarengera mwembi. Nta muntu uri hejuru y'amategeko. Nicyo kintu uburinganire buvuze. Ntago uzavuga ngo urakora iki. Oya, turi kumvikana, tujye tubwizanya ukuri. Uburinganire mwabwumvise nabi. Abagore mugera mu ngo mukagenda mukigira amashangingi, mukumva yuko mugomba gusuzugura abagabo. Abagabo namwe mukaza mukigira karaha kajya he, mukumva yuko muri abagabo mu rugo gusa. Kuba umugabo se nuko ufite amabyanagana hagati y'amaguru. Oya rwose. N'umuturanyi wawe arayafite kandi yaza akayamukoma. Mujye mwubahana mu rugo. Mumenye ko uburinganire ntago ari kuvuga. Hari n'ukuntu umuntu yaraje ngo ariko ngo mwebwe ngo babahaye intebe aho kuyicaraho muyihagararaho. Nimba umuhaye intebe kuki mutegeka uko agomba kuyikoresha? Ariko mwaraje mugira mutya, ingo muzigira nk'utuntuze nk'uturima tw'igikoni, buri muturage wese aza gusoromaho, ku buryo uza ukavuga ubuzima bw'urugo rwawe kuri social media. None se urumva twebwe turibuze kukumarira iki sheri? Nta na kimwe uretse kukota. Ingo zanyu zimwe. Nk'uyu mugore yaragiye akura, araza ararata ngo dore impeta ntayo nyambaye. Uri kubitwereka se ngo tubikorere iki? Turaza tuvuga ibihari. Impamvu umuntu akuramo impeta iba ari iyihe? Ni iyihe mpamvu umuntu akuramo impeta? Uragiye ushyize ibintu kuri social media ngo si wowe, mukaza mukigira injajwa mwigize za najyu. So bushati ibibazo ngo ntago ari muri ntuze nziza, ngo ariko si byo gusharinga. Icecekere, iturize. Ibintu byose umuntu muturage ahitaza ngo abasi twabibabwiye. Ntiwumva ko ibintu byose bihari, ngo ntabyo muba mutazi, byose muba mubizi, muba mwigiza nkana. Umugore ati njyewe, ati nzaza rimwe mbabwire, undi ati ntabwo wemere.
ahubwo mwarakenyeye mwibagirwa imyitero ubundi ibibazo by'umugore n'umugabo baba bagomba kubikemura iyo hajemo ihohoterwa. Nimba uyu mugabo yarahohoteye uno mugore bijye mu mategeko apana kuza hano kuri social media muraza mukigira za najua kweli. Ingo hanze ahangaha ntago zoroshye, ariko nukuvuga ngo ntago horoshye ingo, ahubwo ingo nta kibazo gifite, ahubwo ba nyiri ingo nimwe mutoroshye. Ese kubuni kuki muzamuka tangira ngo ingo z'iki gihe, kuki mutajya kuri ba nyiri ingo z'iki gihe, ba nyirazo ingo se n'ibyombo biri muri urwo rugo? Iyo muvuze ngo urugo nikize n'ibyombo biri muri urwo rugo nibishobotse, ba nyiri rugo nimwe mutoroshye. Kandi ikindi kubera ki ntimwigeze mwicara mwarahuye ni papa bamwe na bamwe muri iyi mihanda urareba umuntu ukabona umuntu ukamureba ukavuga utuyu tuzubaka, ntuzi neza yuko nimba no kubaka bimurimo, ntuzi icyo ashaka, ntuzi nimba ari ifungo ryawe ashaka, ntuzi nimba ashaka kuza kugutesha umutwe ngo yigendere. Ntago mwumva ingo zimara iminsi 3 zigahita zisenyuka se? Uriya mugabo we mureke babwire, uriya mugabo waramutse arambuye ukuboko ngo nanjye impeta nayikuyemo. Ikindi mbabazi, gukuramo impeta bisobanuye yuko abantu batandukanye. Ibintu byose nyine urugo murarugira. Urakoze cyane wowe urubaka urugo rufite abakomisiyoneri, rufite ba manager, rufite bande. Iyo wubatse mujye mumenya ko mwubatse muba mugomba no kuva mu mihanda. Ibintu muri kunyandikira ibintu bya Sonia ntabyo nzi. Sonia wuhe ntabyo nzi. Ibintu bya Sonia ntabyo nzi. Mbizi nababwira, murabizi nanjye ko nta kasoba muri iyi mihanda. Mujye munazirikana izi ngo z'abantu, abantu muraza mukabahereza umwanya wo kwivuruguta mu ngo zanyu. Ejo bundi twavuze umuntu umugore we umwana bafitanye ko atari uwe, arangije araturakarira ngo baramvuze, aragenda himba n'indirimbo. Byarangiye gute? Ntibyarangiye umugore wawe agiye se? Ntimwatandukanye, divorce niyemejwe na leta? Ntago byagizera. Sister wa Pamela se we yagize ati, munkure Sonia mu bwonko ngiye nikomereza ibyanjye. Munkure Sonia mu bwonko, munkure Sonia mu bwonko mwanjashwa. Uri kumva? Ikibazo ntaho ritarema, biterwa n'abaremyi b'iryo soko. Ingo zanyu zimwe mwazigize nka boutique, ingo zanyu mwazigize nka supermarché, mamushaka ko buri muntu wese azagakuramo rubita akigendera agakuramo iki. Mujye muguma hamwe nyine bazote nkuko mwazizanye. Ingo zanyu mwazigize udusoko twasoko mujinga. Ntago muramenya agaciro k'ingo. Muzijyamo mukagira ngo murazihuza n'imihanda. No. Ibibazo bibaye gutyo mwerekeza mu mategeko. Njewe sinzemera ihohoterwa aho riva rikagera. Nimba warahohotewe jya kubivuga, ureke kuza kwidarapa. Njewe umunsi nongeye guhitamo sinzahubuka. Ubundi se wahubukishijwe nande? Hari wakumanuye? Suko mutumva mwagiye kubaka ingo mutaranabyitegura mukiri ubundi ryari umwana yubatse urugo. Wari ukiri uruhinja dada, wari ugikeneye kubanza kwikaraga mu mihanda bamukiri inzana mugashyuha. Wibwira yuko se kubaka urugo ari ukugenda ukagarama ukarongorwa gusa, cyangwa umugabo akaza akarongora, cyangwa umugore akarongorwa akagenda? Hari byinshi bigize ingo. Mujye mumenya kuba, mujye mumenya n'ingo. Ubundi iyo ugiye mu rugo umenye icyo ugiye gukora. Iyo utazi icyo ugiye gukora, yes, mwese mukeneye justice. Nimba ibibazo bihari mu rugo, ntabwo urugo ruza kuri social media ngiye ibintu mpora mbibabwira. Mwabantu mwe mwubatse. Impeta nayikuyemo. So uragira ngo abanyarwanda tuvuga ngo iki? Nasibye amafoto yanjye, nahinduye izina. Buriya rero niyo mushaka. Buriya rero wanakomeza ukagira gute. Ariko ni kwa kundi mubona ishitamba mugatana urwo mwari mwambaye. Mujye mwicara hamwe.
ingo zanyu mwazigize stati, ingo zanyu mwazigize nk'abantu bagiye muri supermarché, buri muntu wese arinjira mukamuyagira iby'ingo zanyu. Ayi, buricara wowe ukarayagira umuntu iby'ingo zawe nawe urwe rwaramucanze. None suribaza ko avuga ngo icyari tajyana avuga ngo surwumwe ngo no kwa runaka hari kugurumana. Ubu Kabeza ntago ariho baba bari kubavuga ngo uyu muntu ntashobotse, kubera iki ariko muza mukemeza yuko umuntu adashobotse? Mubyemezwa n'iki? Utazi ingaruka z'igitsina gitsindagira mu kindi. Kenge mbibabwira, mukazi ibintu byanyu mukabishya, mugasa nk'abaca amarenga ngo mugiye kugira ngo abanyarwanda muraca amarenga y'iki? Reka twemere ko wasigaye Canada. Ubu se bari kuvuga yuko wahise ukora ugahita ujya gusanga umugabo wawe. Ibyo byo nibyo ngo ariko ngo niko Ai, uru rugo rwanyu mwakoze umurenge mwitsimbye. Ubukwe mu butangaza ku Karubanda, nibiri kubabaho ni mu bitangaza cyangwa mu bijyane mu mategeko babafasha. Twebwe icyo tubakoza nukuza hano mu mihanda tukavuga tuti dada nibatamaze na kabiri. Arewe, ubu buri muntu tumuhaye mikoro ngo avuge, haba nuriya ngo ni umugabo akavuga n'umugore akavuga, byagenda gute? Niyo mpamvu mugomba kubisotinga, kandi haramo mubibwira nabo n'inshasho. Ninde wagiye kuganiriza umuntu wo muri RIB ibibazo ari guhura nabyo akaza akabivuga? Ninde mwegera urwego rw'ubugenzacyaha muragenda murababwira ibibazo biri kuba kugira ngo babafashe? Ntawe. Hari uwigeze aza kubivuga? Mwigeze mugani? Hari ubwo mwari bwabone perezida w'urukiko aza akavuga ati runaka yaje kuturegera iki? Ariko iyo uje mu mihanda, sheri, imihanda ntiba yishimye. Ainya muraho, abandi namwe mukaza mukigira beza ngo sheri humura uzubaka. Harya wowe wubatse zingahe? Humura uzagera gute? Harya bimeze bite? Mujye mwicara, ingo zimwe na zimwe munazigireho. Ubushize tuvuga ibyo kwa Platini, RIB n'abanyamabanga muhura n'ibibazo mukaza mukaganiriza abantu, tugenda tukavuga ngo kwa runaka ziri gute. Mujye mugenda mubwire RIB bafashe, aho kugira ngo tuzumve ngo abantu bicanye, twumve ngo abantu batandukanye. Sava narababwiye mujye ngo ihohoterwa rikorerwa mu ngo. Abagabo benshi muri imihanda bararira kubera abagore bababaza. Abagabo muri imihanda bararira kubera abagabo bababaza. Ariko tuje kumva umuntu ku giti cye, sheri, twumva yuko undi ariwe wananiranye kandi ugasanga uwo niwe nyirabayazana. Ubu biravugwa yuko Vestine yasigaye muri Canada yagiye guhura n'umugabo we. Ibyo nibiri kuvugwa. Ubu nimba ari byo biraje bibi bibazo, nimba atari nabyo biraje bigira. Abandi bati yasigaye muri Canada kugira ngo abone umurongo. Kiwe rero kandi reka nkere mbabwiza ukuri, ntago ubuzima bwanyu mubamo burangira muri izo ngo mwinjiyemo. Icyo nicyo kintu nshaka kubabwira. Ubuzima bwanyu mubamo, ubuzima bw'ingo bantu mwashatse, ntago ubuzima bwawe bubera bwarangiriye muri urwo rugo, na nyuma y'urwo rugo ubuzima bwakomeza. Abagore benshi mwihanganira mukavuga ngo tebeka nihangane muri uru rugo ngo kugira ngo abana banjye bazige. Je nta bushobozi kudadeki. Wagese ukabushaka, uzabushaka utakiriho. Mujye muva mu nzira, ingozi y'imihanda. Abagabo bamwe bababaza abagore bakagenda bakarera abana bonyine, ejo barangiza bakaza bikoreye ibitwe n'ibinagana mu maguru ngo abana bacu, ngo umwana wanjye kandi ngoyi waramureze se. Hari abagore muri imihanda biharahaje bakirerera abana ntibariho neza. Wowe uraho ngaho gusa tu ndaje ndabishyira ku Karubanda ndaje. Yego wibwira ko abantu bose bazajya baza bakavuga ibintu byabo bana. Ainya kudadzeki. Iyo muje hano mu mihanda turaza tuka, kandi niyo wazo wigize mwiza. Iyi mihanda nta muntu ujya uyibera mwiza. Oya, tujyaho bihiye, tujyaho bishyushye. Iyi mihanda nta muntu igibera myiza. Bamwe rero mwigize indyarya muti nukuri. Oya, mujye mure kuburyarya, kemure kuburyarya. Nimba udashaka kuzana ibintu byawe ku Karubanda, ingo urugo rwe ku Karubanda rukureho, nuruzana ku Karubanda tuzicara duparike, haba ubatse haba utubatse.
gusigara muri Canada byo muratubwira ikibyihisha inyuma. Yasigaye ategura ibitaramo, hari ibitaramo yasigaye ataririmbyemo, aracyaruhuka cyangwa gahunda ni kuzazeki. Wahumbeya wenzangu. Abandi bati yasanze umugabo we, abandi bati aracyari Canada ari gushaka ibyangombwa. Bishake nyine na divorce nishaka izabere online. Dufite igihugu cyiza rwose, abantu iyo batumvikana bagerageza kubumvikanisha, iyo byanze barabatandukanye. Leta yabasezeranyije ni nayo batandukanye iyo mwabishege. N'uburi nimwe bwe mugenda mukavuga murashaka kugusezerana, leta ikabasezeranya, mwagenda mugashega mugasanga mugashaka kwibatandukanye, leta nayo ntitinza miti batandukanye. Ariko iyo mujana kuri social media nta manza dukemura, ahubwo turavuga. Jihad ni kwa kundi wigira mu musigiti yaburi wirengera. Shalo biteshu. Ubu nubu turaje tumenye icyamusigaje Canada. Abanyarwanda ni nacyo dukurikirana, kuko ibintu ntago tubizi. Ngo afite ibintu ariko ngo ntago dushaka kubisharinga. Ofete wabirangije ubwo biba byarangiye tayari. Umunyarwanda aricara ati wamwumvise. Urumva. Hanyuma rero tugende kwa Prince Kid. Izo zingo tube tuzivuyemo, ngo France impundu ngo bimeze gutewe. Nkurahiriye nshashwa nayo. Oya Jihad, twese tuzira kuvuga ubusa, benshi dusenyerwa n'abatubatse. Igo abenshi nukuri urakoze cyane Dudu. Abenshi ngo zisenywa n'abantu batubatse. Kujya kuganiriza amabanga y'urugo abantu utazi neza ko bari buyakubikire, byibura abwira n'umuntu uzi ko ari buyakubikire, ariko urabwira umunyarwanda ajye gushyiraho n'ibindi. Niba umugabo yaravuze ati ibi ngibi n'ibindi bihoye, undi nawe akavuga ati ariko mbabazi shano nibite umushu ngo agira bupfe bapfuye dadi, ngo ariko bapfuye dadi bapfikize injajwa ndapfuye. Twigire kwa Elisa. Mureke umwana ariko ntiyabona uko utunguka Kabeza. Ku mugabo yaramwohoteye, ndabyumva rwose, ntabwo nemera ihohoterwa. Nimba yaraguhohotewe koko ari byo, cya gutanga ikirego. Nimba atari byo, si byo kuza kutubwira hano. None se twebwe turakora iki uretse kukota? Nta n'ikindi dukora. Abanyarwanda mwabantu ngwego, mureka twambuke twigire muri Texas. Icyo tuzi, manager yatubwiye ko atameze neza. Ntameze neza mu buhe buryo? Manager se yaba arekaye. Manager se niwe kuza kubiha muri iyi mihanda arabayobewe. Yego ye arewe. Manager babwire byose mubyuke mwamutoreye iperu, mwamutoreye ibaraza. Ariko nakari aba yababwiye mu gacumbagirireho dede. Kudedek. Hanyuma ngo Prince Kid ngo bimeze bite? Prince Kid ngo yaraburanye, hanyuma abandi ngo yarasomewe. Mutubwize ukuri. Ibintu mbaba muri kuzana muri iyi mihanda social media, aho ni muri buze kuza guteranya Prince Kid n'igihugu. Kuki muri gufata Prince Kid mukamuhuza na politike? Why? Kuki koko? Noneho numvise abari kuvuga ngo ni ibintu ndakotinga hano. Reka mpotinga ikiganiro kiri wacu kuri The Dynamic. Kambumvishe kiri cyakozwe na Samu na Okimu. Kuvuga yisunze akayazana mu rukiko ngo nibaze bavuga ko ukuntu ingeze mu Rwanda bitaba byiza. Noneho bikongeraho n'akandi bavuga ngo nguriya mugore we yaravuze ngo aho yarafungiye kuri station ya Ribu ngo yakorewe ihohoterwa nafatwa ku ngufu. Umugore we mu buhamya yaravuze ati nafashwe ku ngufu aho nari mfungiye kuri station ya Ribu. Abyena akurikiza ukuntu mu rukiko ajya gusomerwa narindiyo. Turatinda kuri aka kantu gato wihangane. Nta bintu byinshi dusubira inyuma gatoya. Dusubira inyuma gato niba ubyibuka. Twibukiranye station ya Ribu Elisa yaracumbikiweho.
uza kuburanira ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro aba agomba kuba ari mu ifasi yarwo. Ubwo yarari swat yarari hehese urugeza amaboko hehese ushobora kugeza i Remera se ubwo buhamera wajya Gasabo ubwo buhamya kuvuga yisunze muri kumva akayazana mu rukiko ngo abantu muri kuzana ibintu ngo ibintu bigiye bitandukanye birimo n'ibintu ngo byavugiwe muri urwo rukiko rwo muri Amerika muri mu Rwanda nta na kopi y'urubanza mufite wayi muri gukomeza koko ibi nimba ari byo koko byaravuzwe cyangwa byaranabaye byaba bibabaje nimba koko Miss Elsa igihe yari ari muri ribu yarafashwe ku ngufu yarakorewe hohoterwa agafatwa no ku ngufu turi kumvikana ibi nimba byaravuzwe ibi bintu mubifitiye gihamya. Ikindi Prince Kid nimba baragize jewe uko byagenda kose njyamye kuri Prince Kid pe muryamyeho 100%. Ikindi mureke ibintu biri mu nkiko nimba koko yaraburanye ategerezwa yaranasomewe afite iminsi yo kujurira ni mureke gutinza ibintu byinshi cyane mureke kubigira byinshi mureke kuza no kurira ku bintu hamwe namwe mukaza no kumuteranya ngo hari abakomeye bari muri uru rubanza abo bakomeye bamwe muri kuvuga ngo murabazi muri iyi mihanda kuki mutabavuze kandi harimo kuvugishwa ari guca muziko kudashya. Ikindi mwategereje abo bantu bakomeye Prince Kid mwamuhaye amahoro mwamuhaye agahenge mwategereje abantu bakomeye bakazavugwa nta muntu uri hejuru y'amategeko. Iyi mihanda rimwe mukaza cyokora Elsa nimba yarahohote ibi koko byaravuzwe muri urwo rukiko rwo muri Amerika nge sinabihamya cyangwa ngo nanabihakane kuko ntabyo nzi ariko ibintu nimba byarabayeho Elsa agahohoterwa agafatwa no ku ngufu ayi aha goko Prince Kid yagorwa Prince Kid urubanza rwabereye muri Amerika mufite kopi y'urubanza nimba abo bantu bakomeye bahari nibavugwe bajye ku karubanda nabo ho kugira ngo abandi ngo turabazi kuki utabavuze je nkubi cyabandungurutsaho nabavuga pe nabavuga uri kumva Prince Kid yarahiye arahisha reka twemere nimba ibyo abo bose bahari nimba ntabyo yavuze ni mureke nimba ari kuvuga yuko uko ari kuburana uko muri kubivuga nimba ari koko yaburanye Imana yo mu ijuru murengere nta kindi muri kuza ngo Elsa yarahohotewe yafashe ku ngufu ngo Prince Kid ageze hano mu Rwanda ngo yaravuze ngo abantu ngo bakomeye ngo yamererwa nabi ye Prince Kid together no Prince Kid testimony iyo niyo nsenga Dedoni nayibuze nanjye twabibuze rwose twabuze ibintu yavuze njewe nabi twabibuze aha mureke aha twazaga tukavuga nibyo twumviye mu rubanza tukongera tukavuga kopi y'urubanza twabonye mureke mbabaza ibintu turi kuvuga muri iyi mihanda kuri Prince Kid muri shuwa nabyo hari igihe tuza tukavuga ibyo twumviye mu rubanza mbere twarazaga tukavuga ibyo twumviye mu rubanza ubu ngubu ibyo mwavuze mwabikuye Imana izarengere Prince Kid nta kindi ariko abantu mwese muri gukomeza mugenda muvuga muzana ibintu mwiboneye rimwe na rimwe mushaka gushyirisha mu ndi mwana mushaka no kumuhimbira ntago ari byo njewe ngo yasize umupuri wa so wa nyoko wa mwene nyoko ndi nicaye mu rubanza ntabwo basomye bavuga yuko bahamagaye abakobwa bivuga ko bahohotewe babatanga buhamya bakavuga yuko batigeze bahohoterwa siko banzuye urubanza nyuma bakongera bakajurira bakamufuba agakatirwa bakavuga yuko badashingira ku bya noteri ayi mujye mumbabarira ubundi mukaza ngo Prince Kid yatumye abana umwana arivukira
Imana izarengera uriya muryango, amagambo muri kugenda muvuga oya aramworohereze. Njyewe rwose Mana yo mu ijuru, Nyagasana azamurwana. Ariko abantu bari kugenda ngo Preskid ngo yavuze yuko hari abantu bakomeye babiri inyuma. Mwacecetse akabivugara. Ngo Elisa ngo yavuze yuko ngo yahohotewe. Mufite kopi? Mana cyo kora icyo nababwira cyo, urubanza rwabaye itegeko ntawabyivangamo. Ikindi, Mana yo mu ijuru urengere Preskid. Icyo nzi cyo giyewe kugezana n'izi saha ndacyamurambarayeho. Imana imurengere, tumuri inyuma, ngiye muri inyuma rwose. Ntago namutemera hitaka. Mana yo mu ijuru sinamurenganya, sinagira gute. None se ko bavuga ngo Preskid abakobwa bateje uburaya ababujyamo muri iyi minsi, muri iyi mihanda mubona bari kumwe na Preskid? Umwana arivukira, umwana arivukira. Muri iyi mihanda nta woroshye urimo. Mana cyo kora, Mana yo mu ijuru. Hari umuntu ugeze kuvuga ngo azahabwa impundu atabarutse. Imana irengere Preskid pe. Mumusengere Imana izakora ikigomba gukora. Nyagasana mworohereza. Ariko jewe rwose mureke gukomeza gufata ibintu mukabivangavanga ngo Preskid yavuze gutya. Byanditse nimba koko abo bantu bakomeye bahari nibagaragare. Ushobora no gusanga Preskid yarabaye igikoresho cya bamwe, ugasanga ari uri kuzenguruka mu nkiko. Uyu ni Jihadi wari uri gutwika Tina cyangwa arihinduranya? Tina se nuwahe kandi? Umuntu witwa Tina ndamuzi? Munkure Tina mu bwonko. Tina ninde? Yego ye. Preskid twese tumuri inyuma. Intero, we are together. Twagiye. Ako kantu. Ariko ndibaza uwo testimony yamonye kuki twe tutari kubibona. Yabonye koko nyamara yegora. Uwitwa Tina se ninde? Preskid we are together. Abantu mwashikoye. Uko bizagenda kose nta kitagira iherezo. Ibi nabyo bizashira. Uri kumva? Bizashira rwose. Tujye tubwizanya ukuri. Tina ni veshu. Ni munkure Tina mu bwonko. Ahubwo noneho natwandikira